ngiye kuri part 2 y'iri jambo natangiye kwigisha, kuko ndashaka mbabwire ngo ibyiringiro byacu nk'abana b'Imana ntabwo bigarukira hano kuri iyi si, ntabwo bigarukira ku mafaranga ubitse kuri konte. Ibyiringiro byacu bire ni binini cyane. Ibyiringiro by'abakristo n'ubugingo buhoraho, haleluya. Ibyiringiro by'abana b'Imana ni ukudapfa, kubaho iteka ryose, amina. Kuko umuntu ntabwo apfa, ndajya ngo iki cyumve neza, umuntu ntabwo apfa. Uburyo Imana yaturemye, umuntu ni umwuka, umuntu ni umwuka, umwuka ntabwo upfa. So umuntu ni umwuka, umuntu ntabwo apfa, ahubwo ava muri uyu mubiri akimurirwa mu bundi buzima. So ibyiringiro by'abakristo rero ni iki Imana yadusezeranyije, kuko Imana yatumye Kristo Yesu aradupfira hano kuri iyi si, atanga ubugingo bwe kugira ngo ashobore kutwunga n'Imana, kugira ngo ashobore kukugarura ku Mana. Hanyuma nugaruka ku Mana kuko wizeye izina rya Yesu Kristo, akaza mu bugingo bwawe akakubabarira ibyaha byawe, hanyuma akakunga n'Imana, hakabaho reconciliation, ukiyunga n'Imana. Yesu yatwunze na Data wo mu ijuru, haleluya. Twahindutse abana b'Imana. So mu guhinduka abana b'Imana rero twasezeranyijwe ubugingo buhoraho. Ubugingo buhoraho rero ni ubundi buzima budafite iherezo nyuma y'ubuzima tubaho muri uyu mubiri kuri iyi si, nyuma y'ubuzima bw'akababaro kuri iyi si, nyuma y'amarira menshi turira muri ubu buzima, nyuma y'ubwoba bwinshi tunyuramo kuri iyi si, nyuma y'amakuba duhura nayo kuri iyi si, hari ubundi buzima bwiza cyane butagira akababaro, butagira amaganya, butagira agahinda, butagira guhangayika, butagira kwibaza ngo ndabye iki. Ubwo buzima nibwo duharanira twebwe nk'abana b'Imana, twebwe nk'abakristo. Ubwo buzima bw'iteka nibwo duharanira ubugingo buhoraho, haleluya. So ibyiringiro byacu rero nk'abakristo birenze kuvuga ngo ndimo gusenga Imana inkuru byaro, birenze kuvuga ngo ndimo gusenga Imana nk'umugabo, birenze kuvuga ngo ndimo gusenga Imana nk'umugore, birenze kuvuga ngo ndimo gusenga Imana ime business, birenze kuvuga ngo ndimo gusenga Imana imodoka, birenze kuvuga ngo ndimo gusenga mbone visa ijye muri Amerika, birenze kuvuga ngo ndimo gusenga mbone iki imyambaro yo kwambara, mbona ibyo kurya byo kurya. Ibyo byose Yesu yaravuze muri Matayo 6 umurongo wa 33, yaravuze ngo nimushpanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ngo ibisigaye byose nzabibaha. So twebwe nk'abana b'Imana, twebwe nk'abakristo, hari iby'ingenzi birenze ibingibi byo turebesha amaso. Munyumve neza, nimukumve mvuga gutya ngo muvuge ngo ah pastor Njore ntago aza akababaro kacu, no, ndashyigikiye kandi ngusengera ku manywa na nijoro ngo ubone umugabo utegereje, ubukwe bwawe bubeho mu izina rya Yesu. Ndagusengera ku manywa na nijoro ngo ubone urubyaro, ubyare nawe mamurere, ubona abana. Ndagusengera ku manywa na nijoro ngo Imana iguhe akazi, ubone kugaburira urugo rwawe. Ariko icyo nshaka kubabwira, ibyo byose biri temporary, n'iby'akanya gato kuri iyi si, ariko Yesu yaradusezeranyije ngo nabyo azabiduha. Yesu yadusezeranyije yuko ibyo by'akanya gato nabyo yiteguye kubiduha. Icyo nicyo cyiza, n'iby'akanya gato yiteguye kubiduha. Niyo mpamvu muri Matayo 6 iyo tuhasomye dusanga twihanangiriza, tubuza guhangayikira ibintu, atubuza guhangayikira ubuzima, kuko yatubwiye ngo ya murongo 33 aravuga ngo ahubwo mubanze mushake iki, ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Ibi bintu by'iyi si mureba ni inyongera kuki? Ni inyongera ku bugingo buhoraho. Come on, ni inyongera ku bwami bw'Imana yaduteguriye. Aho ngaho niho dusiganirwa kuzagera. So nimvuga rero, ndashaka kuvuga ngo ibyiringiro byacu bya mbere nk'abakristo, nk'abizera, ibyiringiro byacu by'ibanze ni ukugaruka kwa Kristo Yesu. Niyo mpamvu wowe nk'umwizera nk'umukristo, iyo unaniwe kumenya yuko Yesu azagaruka, iyo unaniwe gutegereza Yesu wihanganye, iyo unaniwe gusobanukirwa ngo wige Yesu azagaruka ryari, azaza ate, bizagenda bite, ibyo byose ntubimenye,
ushobora guhutazwa n'ubuzima bw'iyi si, ushobora gutakaza ibyiringiro, nibo babandi banamuka, nibo babandi baba mu gakiza ariko badashinga imizi, nibo babandi baba mu nsengero ariko batazi icyo bari cyo, nibo babandi basambanira mu nsengero, nibo babandi bishingira, nibo babandi baba mu buzima bw'akazuyazi, babaho ngaho ku nkombe batajya binjira umuhengeri mu Mana. Ariko nje kuguhamagara nk'umwana w'Imana, Imana hari ikiguhamagarira, Imana irashaka kuguha ubugingo buhoraho. So nababwiye ngo umuntu ntago apfa ngo birarangiye, kuko umuntu ni umwuka, ahubwo umwuka wawe uva muri iyi nzu y'umubiri. Hanyuma ugasanga iki? Imana yawuremye, ukagenda ugiye kuruhuka cyangwa ukagenda ugiye guhanwa iteka ryose. Ni wo wa muriro witanura, wa muriro utazima, gihinomu tujya tuvuga, itegereje abanyabyaha, itegereje abatubaha Imana. Ariko umuntu wese wemeye gukizwa ukizera Yesu Kristo mu buzima bwawe, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, naho uzajya kwa Data atamunyuzemo. Kubera iki? Kuko Yesu niwe muhuza w'Imana, niwe muhuza w'abantu n'Imana, niwe waje yemera kudupfira atanga ubugingo bwe, ahinduka ikiraro kitugeza ku Mana tukababarirwa. So ndagusubizamo imbaraga rero nkubwira ngo muri ubu buzima bwose bw'iyi si, muri iki gihe twurumva inyigisho zitandukanye, bamwe bakadutera ubwoba, tunumva amakuru atandukanye, ibyo dusoma muri risaki ni byinshi, muri gugu ni byinshi, ndetse abantu bamwe bakagira ubwoba. Ariko ntekereza yuko umukristu nyawe, umwana w'Imana wizera kandi uzi ijambo ry'Imana, nta bwoba ugomba kugira, kuko Imana ishoboye kukurinda muri aya makuba yose ari kuri iyi si. Imana ishoboye kukurinda, n'ushobora kuyizera ukayihanga amaso. Ntabwo nta mbaraga z'ikuzimu zigufiteho ububasha, nta mbaraga za Antichrist zigufiteho ububasha. So niyo mpamvu rero ndimo kuvuga ku byiringiro by'abizera. Ibyiringiro by'abizera ni iki rero? Ni ukugaruka kwa Kristo kwa kabiri. Kuko Kristo aza bwa mbere ni cyagiye yavukaga ku ruhinja, akavukira mu kiraro cy'inka, akavukira mu buzima bubi cyane. Ariko noneho kugaruka ko kwa kabiri, azazira mu cyubahiro, ntabwo azaza nka mbere. Kugaruka kwa Kristo Yesu kuza, azazira mu cyubahiro. So ndashaka nkubwire ngo dutegereze Imana twihanganye, kuko tuzi yuko Yesu Kristo azagaruka kudukura muri iyi si, azaducungura kuva muri iyi si, azaducungura akadukura mu makuba yacu no mu byago byacu, azaducungura akadukura mu kababaro ko muri iyi si. So dutegereza kugaruka kwe kwa kabiri twihanganye. Iyo utakaje ibyiringiro n'umenye yuko Yesu azagaruka, ushaka kubaho mu buryo budakwiriye, wifata mu buryo budakwiye umwana w'Imana, witwara nabi, kuko ntaguhora witeguye kugaruka kwe. Kandi noneho Yesu Kristo azagaruka cyagiye tutazi, azagaruka cyagiye tutazi. Bajya ngo mujyane mu ijambo ry'Imana ruri muri Matayo ibice 24 umurongo wa 44. Haravuga ngo nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza aricyo umwana w'umuntu azaziramo. Haleluya. Urumva rero iki nicyo ndimo kubigisha, kugaruka kwa Kristo kwa kabiri. Aya magambo ni Yesu Kristo wayavuze ayabwira abigishwa be. Aravuga ati nuko namwe mwitegure, come on, nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza aricyo umwana w'umuntu azaziramo. Aha Yesu rero yavugaga kugaruka kwe kwa kabiri. Aravuga ati kugaruka kwanjye kwa kabiri ngaruka mu isi, ngomba kubasanga mwiteguye, ngomba kubasanga mwiteguye, kuko mutazi igihe, kuko igihe mudatekereza nicyo gihe nzaziramo. Cya gihe mudatekereza icyo nicyo gihe nzaziramo. Ndetse iyo tugarutse hejuru tugasoma umurongo wa 36, Yesu yaravuze ngo ariko uwo munsi n'icyo gihe ntawubizi.
uwo munsi wa kugaruka kwa Kristo agaruka ubwa kabiri, agaruka kwiba, agaruka gutwara itorero, kuko Yesu Kristo iyi si itaracirwa witeka azabanza kuri itorero muri iyi si. Nicyo twita rapture, gutwarwa ku itorero. Twebwe abamwizeye uwo munsi tutazi aho azaza, ariko umenye ngo azaza igihe tudatekereza, azaza igihe tutazi. Niyo mpamvu rero twebwe duhora twiteguye, nta mwanya wo gukinira mu gakiza, nta mwanya wo gukinira mu byaha, nta mwanya wo kwifata uko ushatse, kuko utazi umunsi wawe, kuko umuntu atamenya umunsi w'urupfu rwe, ahubwo naba n'urupfu. Rimwe na rimwe urupfu rwo rurateguza, umuntu akarwara akaremba akagera naho atangira kuraga, akavuga ati ndabyumva ndagenda numva. Ariko nkuko umuntu ashobora guhaguruka akagwa kuri akisida atabiteguye, yari afite ahubwo business zagiyemo. Kugaruka kwa Kristo umucunguzi wacu aje gutwara itorero azaza kumujura. So niyo mpamvu avuze ngo ariko uwo munsi nicyo gihe nawe ubizi, naho baba bamarayika bo mu ijuru cyangwa umwana, keretse data wenyine. Uko iminsi ya Nowa yari iri, no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Iminsi agereranyije kugaruka kwe nka ya minsi ya Nowa. Kubera iki Yesu afashe iminsi ya Nowa akayigereranya no kugaruka kwe kwa kabiri? Ni ukubera yuko kugaruka kwa Kristo kwa kabiri azabaje guca urubanza, azabaje for judgment. His second coming is coming for judgment, judging this world. Azaba agarutse guca urubanza. Kuza kwe kwa mbere yajeje kwitangira isi, ariko kugaruka kwa Kristo kwa kabiri azabaje guca urubanza. Igihe cya Nowa rero Imana yaciriyeho isi urubanza, isi yose iregerwa n'umwuzure, isi ivaho, isi ya Nowa. Igihe cya Nowa, Nowa nawe yateguje abantu. Imana yavuganye na Nowa, kuko Nowa yubahaga Imana, Nowa yatinyaga Imana. Noneho Imana ivugana nawe imutegeka kubaza ubwato inkuge. Nowa amara imyaka abaza inkuge, muri ya myaka yose abaza ya nkuge, kuko yari inkuge idashobotse kuri iyi si batarabonaho. Niko Nowa yababwirizaga ubutumwa, akavuga ati rero mwitegure, Imana igiye kuduhana nk'abatuye iyi si, nimwihane, nimuze, nimuhunge. Dore bakaza bakamwicara iruhande bareba bazi ibyato, ubwato bunini butabaho, bakamwita ariko si uyu musaza yarasaze. Yarangiza akavuga ati rega ntago nasaze, Imana yambwiye ko iyi si igiye kuzakurwaho n'umwuzuri. Imana yantegetse kubazira iryato, irambwira ngo uwuzemera kwinjira muri iri ryato ntago azicwa n'umwuzuri, uwuzemera guhinduka ntago azicwa n'umwuzuri. Bakamuseka, bibera mu buzima bwabo, bakora ibyo bashaka. Nowa baza inkuge bakayirangije, amaze kuzuza ya nkuge ngo Imana ivubura imvura mu butaka hasi, amasoko aradudubiza, inyanja ziruzura, imigezi iruzura, hejuru imvura iragwa, imvura iragwa amajoro 40 n'iminsi 40 idahita, maze umwuzuru urengera abantu bose bo mu gihe cya Nowa. Uretse Nowa n'abo mu rugo rwe nibo batarengewe n'umwuzure, bakize kubera ko bari mu ryato. Yesu rero niyi nkuge ya Nowa, Yesu ni nkuge, iyo tumugiyemo azatuma tudacirwaho iteka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nateka bazacirwaho abari muri Kristo Yesu, bari imbere muri Kristo Yesu, kuko Kristo Yesu ni inkuge, ni we ubarinda. So Yesu arangije aravuga ngo uko iminsi ya Nowa yari iri, no kuza k'umwana w'umuntu niko kuzaba. Kuko nk'uko bari
bameze muri iyo minsi yabanjirije umwuzure, bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashyingiraga, bageza umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge. Nibamenye kugeza aho umwuzure waziye ukabatwara bose, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Icyura cyumva neza, kugaruka kwa Kristo niko kusaba kusaza cyagiye tugateganya. Naka kanya yaza, niki gitondo yaza, na saa tanu zigeze yaza. Uko ni k'umuntu wasobanukiwe kandi ufite ibyiringiro nk'uwizera ahora yiteguye. Niyo mpamvu rero Yesu avuze ngo duhore twiteguye, kuko tutazi umunsi. Nuko namwe mwitegure. Kwitegura birasaba iki mbese? Iyo Yesu avuga kwitegura, ni icyo amenyesha? Aramenyesha kumesa imyenda yawe, ugatera ipasi, ukambara neza. Nabyo birenda gusa nkabyo. Ariko kwitegura kw'ijambo ry'Imana rivuga ahangaha ni ugutegura ubugingo bwawe, ni ugutegura umutima wawe, ni ukwihana, ni uguhinduka, ni ugukora neza, ni ukubaha Imana mu buzima bwawe, ni ukureka Yesu agategeka mu bugingo bwawe, ni ukureka umwuka w'Imana akamanukira ubuzima bwawe, ubuzima bwawe bukaba bushya. Uko niko kwitegura. Nk'uko umugeni yitegura umugabo uri buze kumutwara, kuko umugeni yitegura umukwe, uko niko natwe tugomba guhora twiteguye. Iyo umwana w'umukobwa azi ngo afite ubukwe, n'ababyeyi bakaba baramutanze bazi ngo bagomba kumushyingira, umwana w'umukobwa aritegura, aritegura. Mujye mureba ukuntu bitegura, bagakora ibishoboka byose, bakambara iriya kanzu y'umweru. Iriya kanzu y'umweru ni simbo ya ni ikimenyetso kigaragaza mbese ngo uyu mukobwa utwaye ari vagini, uyu mukobwa utwaye ni isugi. Nubwo benshi bayambara batazi ibyo bakora, ubundi mu gihe ugiye kushaka utari isugi, ntabwo iriya kanzu y'umweru wakabaye uyambara. Iriya kanzu y'umweru ubundi hagarariye ubusugi, ihagarariye kwera. Ni ikimenyetso ngo uyu ni umukobwa tuguhaye. Ariko uyu munsi wa none yataye agaciro, n'abakecuru bamaze gucura, n'abandi babanye n'abagabo bagiye gutunganya ubukwe bose bambara amakanzu y'umweru. Iyo bundi muba bisobanukiwe ntabwo bakabaye bayambara. Ikanzu y'umweru ni iy'umukobwa w'isugi. Ariko kuko tuba dushaka kujijisha, twese turazambara. Okay, nta kibazo, ibyo si byo ndiho. Imana yacu ishimwe cyane. Icyo ushaka kukwereka ni iki rero? Ndashaka kukwereka ngo Yesu arashaka gusanga twiteguye. Ibyo byo mwikosa nk'abakristo, ibyo byo mubaho mu buzima bw'ikigare, agakiza nkora bibabwira ngo nako umuntu ku giti cye. Bibiliya yavuga ngo work out your salvation with fear and trembling, ngo ita ku gakiza kawe utinya ndetse uhinda igitengo. Wite ku gakiza kawe utinya kandi uhinda igitengo. Agakiza wahawe si ikintu cyo gukinisha. Agakiza ntabwo ari ikarita ikwemeza mu rusengero ngo wabaye umuyoboke w'itorero. No, agakiza niyo passport izatuma winjira mu ijuru. Agakiza niyo passport izatuma nawe utwarwa mu itorero, nk'uko Yesu azaza aje kubanza kunyakuza gutwara itorero rye. Agakiza niyo ticket izatuma ugenda, niyo ticket izakujyana. So kwizera Kristo Yesu ukamwakira mu buzima bwawe, ukemera kwihana ukava mu byaha, ukemera guhinduka. Come on, murababwira ngo ubukristo ntabwo ari idini gutyo. Nubwo bamwe mwafashe ubukristo mu kubaka amadini yanyu mukoresheje ijambo ubukristo, ariko ubukristo si idini. Ubukristo is to be like Christ. Mbere na mbere bajya kureba abigishwa bakabita abakristo ngo babonye basa nka Kristo,
babonye bakora nka Kristo, babonye bakora imirimo ikomeye nka Kristo, baragira ngo eh aba mbese ni aba Kristo. Uko ni ku ijambo kwitwa ba Kristo byatujeho, ariko Yesu w'izina yaduhaye izina ryo ry'abizera, ubundi turabizera, bizera Yesu, bizera ijambo rye. So Yesu Kristo rero azagaruka, ariko umunsi wo kugaruka ntituwuzi. Ntabwo tugomba rero guhangayika, ariko se ibihe by'imperuka, ibihe by'imperuka tubirimo nyine, ibihe by'imperuka byatangiye kera. Guhangayike antikristi, antikristo yatangiye gukora. Yesu agomba gutangira gukora, ariko iyo uri muri Kristo, urinzwe na Kristo, ntabwo wakabaye ubura amahoro kubwa antikristo, kuko Yesu ashoboye kukurinda, imbaraga z'Imana zizakurinda. Ariko wowe ugomba guhora ukoze iki? Mwiteguye. Nuko namwe mwiteguye, nuko namwe mukore iki? Nuko namwe mwitegure, kuko igihe mudatekereza aricyo umwana w'umuntu azazira. Nicyo umwana w'umuntu azazira, nicyo Yesu azagarukiramo. So ibyo bimenyesheje iki? Iyo utazi isaha y'umuntu wubashye ari buziremo, utangira no kwitegura n'igihe cye kitaraza. Ndibuka nyine cyagiye twitegura kuzana cyo gamuhana, leta yacu yatangiye kwitegura kera cyane, imihanda barayikora, uyu munsi wa none baracyakora, kuko ibyiringiro bya cyo gamu biracyahari. Yesu ashimwe cyane. Ariko bariteguye kubera iki? Bari bagiye kwakira abashyitsi batoroshye, harimo n'umwamikazi w'Ubwongereza. Iso iyo uzi yuko hari ikintu cyiza mu buzima cy'ingenzi utegereje, icyo ni cyo ushyiraho umutima wawe. Tugomba umutima wacu n'amaso yacu muri ibi bihe bigoranye, muri ibi bihe by'umwijima, muri ibi bihe by'ibigeragezo, muri ibi bihe by'ubukene bwinshi, muri ibi bihe by'amakuba, muri ibi bihe by'akababaro, amaso yawe ugomba kuyuburira kuri Kristo Yesu, ugahora witeguye. Ugahora witeguye, ukamenya yuko agakiza ari ikintu cy'agaciro ugomba guhora wubashye mu buzima bwawe. Ntimugakinisha agakiza kanyu, ntimugashaka babashyiraho amaso ngo ni uko abakristo bagenzi bawe batari kumwe nawe, warangiza ugasambana, warangiza ukikura ibyo ushatse, ngo ni ukubera yuko harya ngo insengero zikinze hasoni, warangiza ugahinduka umunyabyaha, warangiza Imana ukibagirwa kuyubaha. Kuki mudasobanukirwa mukamenya impamvu mwakijijwe? Kuko impamvu yo gukizwa kwawe ni nayo mpamvu izatuma uhagarara mu gakiza. Impamvu abantu bamwe baza mu gakiza bagatukisha izina ry'Imana kubera ibyo bakora, ni uko baba batazi impamvu yabazanye mu gakiza. Kuko bamwe baza kubera gesi ibibazo. Ntabwo dukizwa kubera ibibazo, munyumve neza. Ukizwa kubera yuko wamenye neza yuko ibyaha byawe bigutandukanya n'Imana, ukamenya ko Imana yange cyane gisa nk'icyaha, ukamenya yuko ni wizera Imana ariyo yonyine ishoboye kukubabarira ibyaha byawe. Yesu wenyine ariwe ushobora kugukuraho ibyaha byawe. Iyo niyo nzira y'agakiza. Ntabwo dukizwa kugira ngo bakunde badusengere tubone viza ijya muri Amerika. Ntabwo tuza mu nsengero kugira ngo badusengere tubone abagabo. Ntabwo tuza mu nsengero ngo badusengere tubone abagore. Ibyo ni bya bindi Yesu yavuze ngo nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Nimubaze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo kose, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Urumva neza icyo mvugana nawe? So Imana irashaka kukongerera ibindi ukeneye, ariko ugomba kumenya ngo ibanze ry'ubuzima bwawe ni ukumenya Kristo Yesu, ni ukwizera ijambo rye, ni ukwitegura kugaruka kwe. Ukamenya ko ugomba kwitegura kugaruka kwa Kristo mu buzima bwawe, kuko Yesu nasanga witeguye ntabwo azagusiga, muzajyana kandi uzambikwa ikamba. Ariko mwajye mumenya ko n'ibihe byacu tubaho kuri iyi si tutanabizi, ari impinja zikiri mu nda zirapfa, ari impinja zirimo kuvuka zirapfa,
ara bakamba kamba bagapfa ara bamaze gukura bagapfa ara barangije kaminuza bagapfa ara barangije doktora bagapfa urabyumva ara abakire bakomeye bagapfa ara abaprezida bakomeye bagapfa ara batindi nyakujya bagapfa icyo mutabona muri iyi si niki ariko icyo shima cyane nuko Imana yaduhaye ibyiringiro byo kuzabaho iteka ryose uko gupfa ko mvuga gusanzwe nuko va muri uyu mubiri ariko umuntu ni roho roho ntabwo igipfa kandi roho ni nzima so ni byiza kugira ngo witegure utegereze umwami Imana utegereze kugaruka ko kwa kabiri wihanganye wihanganire mu gakiza nubwo ushobora kubunyura mu buzima bugukomereye ariko wowe gutakaza agakiza ukomereze mu nzira y'agakiza ukomeze wizere Yesu wizere ijambo rye ntabwo azakureka ngo ukorwe n'isoni ntabwo azakureka ngo umware azabana nawe no mu makuba azabana nawe no mu byago azabana nawe Imana yacu ishimwe cyane yiteguye gukora akazi keza mu bugingo bwacu Yesu yaravuze muri Yohana ibice 12 umurongo wa 3 yaravuze ngo kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu nzagaruka mbajyane wanjye haleluya aha niho nsiganirwa kuzaba nzagaruka mbajyane wanjye menya yuko Yesu azagaruka ariko twabonye ngo duhore twiteguye kuko tutazi isaha kuko tutazi umunsi ariko umunezero w'Imana no kugira ngo tuzabane na iteka ryose ijambo ry'Imana ngo ntago ishaka kwari umunyabyaha n'umurimbuka ijambo ry'Imana rivuga ngo ntago ishaka kwari umunyabyaha urimbuka ngo ahubwo ishaka yuko bose bihana bakayimenya ishaka yuko bose bihana bakayisanga ndagusengera mu izina rya Yesu kugira ngo imbaraga z'Imana zigufashe umwuka w'Imana ari hafi cyane yawe ushobora gufata icyemezo uyu munsi wa none ugafata icyemezo cyo kwihana ugafata icyemezo cyo kugarukira Imana ukakira Yesu mu bugingo bwawe ukamusaba kukubabarira ibyaha byawe ukamwegurira ubugingo bwawe nawe nk'umuntu usanzwe ukijijwe nawe nk'umukristo usanzwe ukijijwe ushobora gufata icyemezo cyo guhagarara ugakomera mu buzima bwawe nutaka nucika intege kubera ibibazo nushidikanya Imana kubera ibigeragezo ahubwo ugashorera imizi muri Kristo Yesu ukamwizera n'ubugingo bwawe bwose ukamuha umutima wawe ukamwizera ukamwiringira kugira ngo ashobore kuguha ubutsinzi kugira ngo ashobore kukurwanirira Yesu nta cyiza na kimwe uzamubura na mwana w'Imana ntabwo asakureka rimwe na rimwe bigaragara nk'aho atari hafi yawe rimwe na rimwe bigaragara nk'aho ari kure yawe rimwe inshuro nyinshi bikagaragara nk'aho usenga ntiyumve gusenga kwawe ariko nje kukubwira yuko nta sengesho nari musenga umwizeye usengesha umutima wawe ngo Imana ireke kuryumva so nta mpamvu yo gucika intege nta mpamvu yo kuva mu gakiza nta mpamvu yo kujarajara ngo wagiye mu madini hano wagiye mu madini Yesu wenyine araguhagije mwizere mu mutima wawe umwegurira ubugingo bwawe waturi ibyaha byawe umusabe kuza mu bugingo bwawe ibyo birahagije ndagira ngo nsengane nawe rino sengesho ryo kwakira Yesu mu bugingo bwawe ndagira ngo urisengane nange rino sengesho subiramo muri iri sengesho uvuga uti mwami Yesu nje imbere y'amaso yawe ndakwizeye nk'umukiza w'ubugingo bwanjye nzi ko ari wowe mwami wenyine nzi yuko wapfiriye nzi yuko wahambwe ukazuka ku bwanjye ukaba wicaye iburyo bwa data umburanira mbabarira ibyaha byanjye byose ngwino mu mutima wanjye umbere umwami umbere umukiza wandukure izina ryanjye kuva mu gitabo cy'abanyabyaha uryandike mu gitabo cy'abahaye ubugingo buhoraho urakoze Yesu kuje mu bugingo bwanjye kandi ndakwizeye kandi ziyuko umpaye agakiza ziyuko ubuzima bwanjye buhindutse kuva uyu munsi wa none
n'izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen. Iryo sengesho senze ni isengesho riha Yesu ikaze mu bugingo bwawe. Yesu arava ngo mpagaze ku rugi rw'umutima wawe ndakomanga. Muni wumva ijwi ryanjye ugakingura nzinjira mbane nawe. Ukinguye ute rero? Ukinguye Yesu umubwira ayo magambo warangije kumukingurira yamaze kwinjira mu bugingo bwawe. Nanjye ndagusengera imbaraga z'Imana zituma uhurwa icyaha n'igisa nk'icyaha, zikubatura kuva mu byo wari ibyari byarakubase, zigukura mu bwoba n'ibindi byose byari byarafashe ubuzima bwawe. Mwami Yesu, ugirira neza abana bawe bose, ubakomeze kandi ubarinde kandi ubahe kunesha iyi si, kuko ijambo ryawe ngo cyabyawe n'Imana cyose kinesha iyi si. Urakoze Yesu kubagiriye neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mwami Imana bagirire neza, ndabakunda cyane. Shalom. Please like and subscribe to our YouTube videos. A big and special thanks from our hearts to all our partners and friends from all over the world for your continued support towards the work of God. The anointed woman of God, Pastor Jolie, never stops to pray for your joy, happiness, and peace to your families and in your daily lives. Welcome to the Life-Changing Power Program.